Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Kume muri ibi bihe byiza mureke dufatikanye kuramya Imana no kuyimbaza muri izi ndirimbo tugiye kuririmba. Iyo wumva uzi ufatikanye natwe. Haleluya. Amen. Niyo utazi urayimenya mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tudakwidiza byayo twarabanzi bayo tudakwiriye kwitwa abaragwa sera twari kure y'Imana tudakwidiza byayo twarabanzi bayo tudakwiriye kwitwa abaragwa ariko Imana kubw'urupfu rwa Kristo idwindura barwa ubwami buhoraho Imana wa Kristo iratwegereye urupfu isoni Yesu yapfuye aho niho agakiza y'amaraso yamenetse niyo yakogesha ibyaha umusaraba yabambweho Yes,
niko azagaruka umwami wacu Yesu nk'uko yagiye niko azagaruka aje kutumara imibabaro tujye kubana mu ijuru. Haleluya, haleluya. Nk'uko yagiye niko azagaruka umwami wacu Yesu. Nk'uko yagiye niko azagaruka aje kutumara imibabaro tujye kubana mu ijuru. Nk'uko yagiye niko azagaruka umwami wacu Yesu. nk'uko yagiye nk'uko yagiye azagaruka aje kutumara imibabaro tujye kubana mu ijuru. nk'uko yagiye niko azagaruka umwami wacu Yesu, Yesu, Yesu. nk'uko yagiye uko yagiye nk'uko yagiye niko azagaruka aje kutumara imibabaro tujye kubana mu ijuru. imitima yacu iramwizeye. Haleluya. imitima yacu iramwizeye kuko ajya kuva mu isi yatubwiye ko tunakwiriye guhagarika imitima yacu twizere Imana nawe tumwizeye. imitima iramwizeye imitima yacu iramwizeye kuko ajya kuva mu isi yatubwiye ko tunakwiriye guhagarika imitima yacu twizere Imana nawe tumwizere. Yesu yagiye kudutegurira yacu ahari tuzabane. Yesu niwe nzira niwe nzira ntidushidikanyaho azaza tujyane. yagiye kudutegurira yacu ahari tuzabane. Yesu niwe nzira niwe nzira twaramumenye ntidushidikanyaho azaza tujyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Nubwo imirimo n'intambara bikomeje kwiyongera, imvune z'ibibihe bya nyuma zidushenguye imitima, agahinda n'ibigeragezo muri iyi nzira biteye ubwoba. Nubwo imirimo n'intambara bikomeje kwiyongera,
imvune z'ibibihe bya nyuma zidushenguye imitima, agahinda n'ibigeragezo muri iyi nzira biteye ubwoba, ariko hari umunsi umwe tuzahozwa amarira yose tuzajya kwimana n'umwami wacu, ntituzibuka imibabaro twagiye ariko hari umunsi umwe tuzahozwa amarira yose tuzajya kwimana n'umwami wacu, ntituzibuka imibabaro twagiriye mu iyi si. nukorero ufite ibyo byiringiro iyiboneze, kuko hahirwa abameseri b'icura ryabo, kugira ngo bazinjire mu rurembo Siyoni rw'abera. nukorero ufite ibyo byiringiro niboneze, kuko hahirwa abameseri b'icura ryabo,